Twahera kuri Bukulu Kibonke. Kit manager n'ibintu byanshimishije kandi susuruta
ntabwo nkunda ibintu byo kuririmba. Urabikora rero kubera ko ufite umuco wawe. Hari ugusobanura firime, hari ukogeza make, hari no kuririmba, hari no gukubita ikintu gishyikanda gishobora kugenda na Jackson. Uhita utinza. Ntabwo ndi kubatiza. Imana ufite niyo gukira umubwira. N'akaririmbo kaba gakenewe. Ntabwo turi kuririmba. Ugiye gutera. Naturutse mu ikipe ya Mukura, nishimiye kuba muri bagenzi banjye, nishimiye umuryango ndimo, kandi nkaba mbasezeranya ko ngomba gutanga imbaraga zanjye kugira ngo tugere ku ntego z'ihamwe. Murakoze ku mpano, kuko mfite impano nyinshi, sinzi munsabe kuko ntabwo nanjye nzi reka kiremo akaririmbo mutanengo. Aya mace narayiteguye we. Give me that angel,
you could be doing something. Sunshine, Death the Road, Yalakanon, Mugo Cajenze, Mulaveo.